Twibukiranye, nubwo abanyamakuru, itangazamakuru barivuga rikicinya icyara ngo ni pouvoir ya kane par rapport ziriya eshatu zose. Izindi eshatu zose zifite nka 99.9, itangazamakuru rikagira 000.1. Oya. Kuba barusha imbaraga, barusha imbaraga. Umunyamakuru nawe ko aho yagezera. Izo pouvoir zose uko ari eshatu zifite imbaraga z'amafaranga, zifite imbaraga z'ibiturika, zifite imbaraga z'ubumenyi, zifite imbaraga technique, zifite imbaraga z'abakozi. Mu itangazamakuru harimo iki? Muri ibyo byose harimo iki? Nta kabaraga physique, nta kabaraga matériel, nta kabaraga financier, Financier nta niko kabaraga kadahari cyane. Humanitaire. Warangiza ngo ni pouvoir ya kane. Nta, ni ikibazo. Ni kiriya ni ikinya. Ni ikinya tuba twitera shabyihora. Arewe uratega moto, essence ikayishyiraho, bagatangira guhengeka, undi afite Vigo. Pouvoir, areka ye. Ah, egekaho. Karegekeho. Twitera amajeke, pouvoir. Hapi kabisa. Wowe ntayibonamo? Ejo Joseph nawe arimo kubyumva, ndamwumvaga ari kubivuga ati nyir'uruganda yaje kumpa isoko, ntabwo aza ambaza ngo nyereka press card, aza ambaza ngo ufite abakiriya. Followers bangahe? Kandi ni amafaranga. Ibareba. Amafaranga. Ko numvise, nubwo uvuze icyo kintu, numvise ikintu gisa nka YouTube cyane cyane, kuko wumvaga bagaruka ku kintu kivuga ngo hari ubwo abantu bagwa mu mitego bashaka views, kumva ko Biriya kujeneraliza erega bo muri make buriya ni nka, sinzi umuntu wanabivuze ati mwahagurukiwe, ati kandi ntawe urarenza aya mezi. Iyo rero ushaka kumanika imbwa yawe, uvuga ko yarwaye ibisazi. Ntabwo abanyamakuru bose bakora kimwe. Ushatse wagenda upointa uti kanaka, dore kanaka wakoze utya, wakoze utya, wakoze utya, wakoze utya, ariko wijeneraliza. Hari n'abakora neza. Hari amatopiki izi social media yazanye, abakobwa barigisha guteka, ba Antoinette, ba Dashimu, barigisha abantu ubwenge, ahubwo abantu bari mu bindi. Abandi barigisha uko indwara zandura n'ukuntu zakwirindwa, abandi barigisha uko urugo rwakubakwa, wowe ugatangira dukubita ibyegera. Warangiza ugashyira mu gatebo kamwe na wa muntu ujya kuvuga ngo baransabye ndabima, idosiye ikaba ndende nk'iyo. Ni ubundi mu gisubizo cyatanzwe, uwo muntu uzanye content itagira nuko by the way niho tugeze. Hari abantu bajya kuri YouTube bakeneye kuruhuka n'abakeneye kwiyungura, ariko wa muntu ujya kuvuga ngo ubuhamya bw'umugore wasambanye n'abagabo 1000 nta kapote, siyo nayifungura, ariko hari abakeneye kubiruhukiramo. Izo nizo baba barimo bakuvuga. Rero ukamugereranya, ugafata Dashimu, ugashyiraho abo bose, ugashyiramo na wa wundi uvuga ngo iyo mbuze kapote nambara ishashi, ukavuga ngo nuwo kameme no bishyira abantu bose mu gatebo kamwe. Hari abafite objectif, kandi koko nta n'ikigo cy'itangazamakuru kitagira ligne Editorial. editorial. No kuri social media buri muntu avuga ngo ngewe ngamije iki. Niba ari ukuvuga ngo byavuzwe, niba ngo dufata avuga ngo hari kuvuga ibi, hari kuvuga ibi, nimuze bakubitanisha imitwe mwisobanure, ibyo niwo murongo we. Ariko abahimba inkuru ngo yataye umwana, abahimba inkuru ngo yasambanye n'abagabo 1000 ntiyabanduza, abahimba inkuru ngo iyo mbuze kapote nambara ishashi, abahimba inkuru ngo arya inzembe.